Reka dusenge twumve ubutumwa bwiza. Mana turagushimiye, icyubahiro ni icyawe, wabanye natwe, ukomeje kubana natwe mu ijambo ryawe, ukomeza kutwishurira. Mwami, kubw'ijambo ryawe wandikishije kugira ngo turusheho kumenya iby'ubwiru bwawe, icyubahiro ni icyawe Mwami. Kandi kubw'umwuka wera wohereje kwangaza abane natwe dusobanurire, turagushimiye Mwami. Hari byinshi tugenda twumva, hari byinshi tugenda tubona, kandi byose bigenda bitwereka urukundo rwawe ruhebuje rwose. Wadukunze kugira ngo tubone ubugingo tutari dukwiriye. Uhabwe icyubahiro ngo komeza ubane natwe, iteraniro ribe ry'umugisha, mu izina rya Yesu Kristo urakoze, amen. Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe cyane ko iduhaye umwanya wo kwigana ijambo ry'Imana, nubwo ahari dushobora kuba twasenze. Reka twongere dusenge, dusabe Imana kugira ngo ibane natwe muri uyu mwanya. Mwami, turagushimira cyane kubw'iri jambo ryawe duhaye tugiye kwigira hamwe. Ndasengera abazumva bose aya magambo yawe, uzabahe kurushaho guhishurirwa iby'umwana wawe Yesu Kristo, uzabahe kurushaho kumenya iby'imbabazi twagiriwe nawe, uzabahe kurushaho kumenya yuko twese turi abanyabyaha, twese twandurijwe hamwe, ntawe ukora ibyiza n'umwe. Wongere utwigishe ibyo ijambo ryawe ritubwira. Bana natwe muri aka kanya rero, kandi nanjye ubane nanjye ngiye kubyigisha, nikize munsi y'ubutware bwawe kugira ngo unyobore. Ngusabye kandi nizeye mu izina ryawe ryera, amen. Uyu munsi tugiye kwiga, turafatanya ibyo tutari twize ubushize n'ibyo tugiye kwiga uyu munsi, ariko byose hamwe nabonye biri muri Zaburi ya 14 yari hari uyu munsi. Ngira ngo ingingo y'ingenzi turi buze kubona ni uko bose bandurijwe hamwe. Ibyo twari kwiga ubushize ni uko twari kubona ko ntawahagarara imbere y'Imana adatsinzwe. Ibyo byose bikubiye muri iyi Zaburi turi buze kwiga. Ubwo abafite Bibiliya nabasaba kugira ngo bazirambure, kuko turi bwige umurongo ku wundi, kugira ngo bize kuza gufasha rwose uwumva kuba turi kuvuga ibyo yirebera muri Bibiliya. Zaburi ya 14 rero igizwe n'imirongo mike cyane, ariko ivuga ukuntu abantu bameze mu buryo bukomeye cyane, mu buryo Imana ibarebamo atari uburyo njyewe ndebamo mugenzi wanjye. Ahari se nawe ujya wibaza ngo Imana iyo iri mu ijuru imbona gute? Mbese Imana imfata gute? Ahanini hari igihe tuzamura icyizere cyinshi cyane cy'uburyo Imana itubona, ariko uyu munsi tugiye kubona ukuri k'ukuntu Imana ibona abantu bose bari mu isi, n'uburyo ki ubundi umuntu akwiriye kubaho, n'uburyo nyine uburyo nyine bwiza Imana yakubonamo. Reka dutangire. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi. Umurongo wa mbere haratubwira ngo umupfapfa ajye yibwira ati nta Mana iriho. Barononekaye, bakoze imirimo yo kwanga urunuka, ntawe ukora ibyiza. Ahangaha icyo bitubwira ni iki? Dawidi atangiye atubwira umuntu witwa umupfapfa. Umupfapfa ngo mu mutwe we ajya atekereza yuko nta Mana iriho. Hanyuma kubera uko kuntu ameze, yarononekaye kubera ko yibwira ko nta Mana iriho kandi ari n'umupfapfa. Bakoze imirimo yo kwanga urunuka, ntawe ukora ibyiza n'umwe. Ibi ni byo atubwiye ku mupfapfa. Ariko hari n'ikindi agiye kutubwira ku bijyanye n'abanyabwenge. Wakwibaza se, hariho abantu b'abapfapfa bameze batya? Umupfapfa ajya yibwira ati ibi bintu nibyo yibwira mu mutima. Mu mutima we ikirimo gihari ni uko nta Mana iriho. Mu by'ukuri nta kintu cyitwa Imana kiriho. Rero uku kuntu aba bantu b'abapfapfa bameze, ni uko ubwabo bononekaye, ntago bameze neza pe. Ibintu bakora nabyo ni ibintu rwose ngo byo kwanga urunuka, ni ibintu bibi umuntu wese yakwanga. Ibi kintu nyine kidakunditse na gato, ntago bakora ibyiza. Mu yandi magambo, tuvuze uyu muntu Imana itweretse ku murongo wa mbere, ni umuntu ukora ibintu bibi pe, kandi mu mutima w'ikintu kirimo ngo ni uko nta Mana irimo.
ni umuntu umeze nabi, wononekaye, udashobora gukora ikintu cyiza na kimwe, kandi mu mutima we ikintu kirimo ni uko nta Mana irimo. Ku murongo wa kabiri tubonamo ikindi kintu gikomeye. Noneho ngo Uwiteka yarebye abantu ari mu ijuru kugira ngo amenye yuko harimo abanyabwenge bashaka Imana. Dore ikintu yabonye. Yabonye bose barayobye, bose barandurijwe hamwe, ntawe ukora ibyiza n'umwe. Mu yandi magambo, uyu muntu witwa umupfapfa ntabwo ari agatsinda k'abantu runaka bameze gutya gusa, badashobora gukora ibyiza na gake, badashobora kugira icyiza bakora. Hano batubwiye ngo bakoze imirimo yo kwanga urunuka, ni imirimo Imana yanga urunuka. Turaza kuza kubibona nyuma yuko aba bantu bafitiwe umujinya n'Imana kubera yuko bakoze imirimo yo kwanga urunuka. Hanyuma noneho tugeze aho Imana ibareba. Aho Imana ibareba, noneho turi kureba ukuntu ngo Uwiteka yarebye abantu ari mu ijuru, at least amenye ko hari abanyabwenge bayikurikira. Abantu noneho mu mitima yabo, twabonye umupfapfa wibwira yuko nta Mana iriho, umuntu noneho byibuze ugerageza gutekereza Imana iriho. Aba bantu ni gute bagenda noneho abafite mu mutima ngo Imana iriho? Noneho dore ikintu yabonye. Yabonye yuko muri iyi si nta muntu n'umwe ubona yuko Imana ihari. Dore ikintu noneho umwanditsi wa Zaburi yatubwiye. Yatubwiye yuko abatabona bose nyine yuko Imana iriho, abadakurikira Imana bose, ntabwo inzira bari kugendamo ari iy'ukuri. Aba bantu bose barayobye, ntabwo ari inzira bagakwiye kuba bari kugenderamo. Ikindi kibazo kiri aha hantu ni uko uku kwandura kw'aba bantu, kuba aba bantu batibwira yuko Imana iriho, ntabwo ari ikintu cyiza cyo gushimwa. Ni uko aba bantu bose ukuntu bameze bandujwe kandi bandurijwe hamwe. Ikindi ni uko ubwo bameze batya batibwira yuko Imana iriho, aba bantu nta muntu n'umwe ukora ibyiza. Mbese tuvuze nk'ikintu rusange tubonye aha hantu, ni uko abantu bose bari ku isi Imana yabonye ari abapfapfa. Ni uko aba bantu bose inzira bari kugendamo ari inzira yayobye. Ni uko aba bantu bose ntago bakora ibyiza, kubera yuko mu mitima yabo ntago bibwira yuko Imana iriho. Ikindi kandi ni uko banduye mu maso y'Imana, ko batubwiye ngo aba bantu bose bandurijwe hamwe. Mu yandi magambo, twese turi abapfapfa ko tutibwira ko Imana iriho. Ikindi tubonye ni uko abantu bose badakurikira Imana bayobye. Noneho wakwibaza, uyu muntu hamwe n'abandi bantu ababanye ate n'abandi bantu? Ku murongo wa 4 barabitubwira. Mbese inkozi z'ibibi zose nta bwenge zifite? Ko barya abantu banjye nk'uko barya umutsima kandi ntibambaze Uwiteka. No ku bijyanye, usibye no kuba babanye n'Imana gutya, Imana ikabibabona nk'abantu bo kwanga urunuka, nk'abantu bayobye, n'uburyo babana n'abandi bantu. Aba bantu b'abapfapfa ngo barya imitsima, ngo babarya nk'abarya nk'imitsima. Mu yandi magambo, ni abantu bari self-centered, ntago bajya bareba ku nyungu z'abandi. Muri ijambo ry'Imana batubwiye ngo babarya imitsi. Mu yandi magambo, ntibakunda abandi bantu. Katubizane muri ubu buzima bwacu bwa buri gihe. Uburyo ki turimo abanyabyaha? Twibwije ukuri, ntago muri iyi si ya none dukurikira Imana. Usanga akenshi nyine iyo turimo tubaho, tuba twishimiye ukuntu social media influencer runaka ibintu akora, ibintu apostinga, ibi bintu bikanyinsparinga. Uri umupfapfa kuko mu mutima wawe ntago wibwira iby'Imana. Umwanya ugirana n'Imana mu ijambo ryayo niwo udetamininga uburyo wibwira iby'Imana. Umwanya umara mu kintu niwo udetamininga uburyo nyine wibwira ko Imana iriho. Iyo turebye nyine cyane cyane mu rubyiruko n'abandi bantu byagezemo, umwanya bamara kuri social media udetamininga Imana yabo iyo ariyo. Hari n'abandi dufite abantu tugira ibigirwamana, dufite abakozi b'Imana tugira ibigirwamana,
aho kugira ngo mu mitima yacu twibwire iby'Imana. Ibi bintu bivuze yuko rwose nawe wononekaye, inzira urimo kugendamo si y'ukuri, nk'uko twabibonye hano ku murongo wa 2 ngo aba bantu bose barononekaye. Aba bantu bose bibwira yuko Imana batibwira yuko Imana iriho bononekaye. Ikindi ni uko aba bantu bose bayobye. Dukomeze turebe. Ese utekereza ko waba uri umuntu w'imfura at least ugerageza? Utekereza ko waba uri umuntu mwiza byibuze ugerageza? Dore ku murongo wa 2 icyo batubwiye. Uwiteka yarebye abantu ari mu ijuru kugira ngo amenye ko harimo abanyabwenge bashaka Imana. Ni iki cyo yabonye? Yabonye bose barayobye. Yabonye bose barandurijwe hamwe. Yabonye ntawe ukora ibyiza n'umwe. Bikubwira rero ari wowe utekereza ko ushobora kuba uri umuntu. Ni izihe mpamvu wiha imbere y'Imana zo gutekereza ko waba uri mwiza? Ntazo muvandimwe. Kuko utibwira iby'Imana, niba ari n'idini ukurikiye, ntabwo ukurikiye Imana, ukurikiye ibyo bintu bindi. Rero muvandimwe, nta bwiza buhari mu bantu. Ni Imana irimo kutwereka. Uko Imana itubona, itubona nk'abantu babi, bononekaye, bo kwanga urunuka, badakora ibyiza na gato. Nubwo waba ubikora, muri Yesaya baratubwira ngo nibyo twakiranutse bimeze nk'ubushwambagara bwuzuye ibizinga. Muvandimwe rero, rwose emera ko uri umuntu mubi mu maso y'Imana, n'ibyo ukiranuka si byiza mu maso y'Imana. Noneho n'uburyo tubana n'abandi, twibwize ukuri ukuntu nyine tumeze. Nyine nawe urebe uburyo niba ufite amafaranga, uburyo abandi bantu bagira umwanya mu mafaranga yawe, nawe ubitekerezeho. Akenshi nyine nk'iyo turi gutwerera mu makwe n'ahandi hose, mba ndi kubikora mvuga ngo batazanshishamo ijisho. Uri kumva ko uko nguko ari ukwikunda, icyo ndi gushaka guprotectinga ni izina ryanjye. Nanjye nta hantu ntandukaniye n'aba bantu ngo barye abantu b'Imana nk'uko barya umutsima. Nyine nk'ikintu Dawidi yashatse kutwereka muri iyi Zaburi ni uburemere bw'uburyo aba bantu bateye. Nta rukundo bagira, barya abantu b'Imana nk'uko barya imitsima. Ngo barya imitsi y'abantu, niko muri biri jambo ry'Imana batubwiye. Ese umutima wawe utekereza ku bandi? Ikimenyetso gifatika cy'uko mu mutima wawe nawe utibwira iby'Imana. Aba bantu ntabwo bajya bibwira ko Imana iriho. Icyo twabonye. Ese nyine abandi bantu bagira umwanya ungana ute mu buzima bwawe? Ese nawe ugiye gufasha nuko bazongera bakakugirira umumaro? Ibyo nabyo ni ikimenyetso cy'uko uri umunyabyaha. Hanyuma rero, ku murongo wa 5 n'uwa 6 nahakunze cyane. Iki gice turi gusoma kirasa neza na Zaburi ya 53, ariko bitandukanira kuri iyi mirongo 5 na 6. Muri Zaburi ya 53 ho ni umurongo wa kangahe? Uwa 6 n'uwa 6 gusa. So dore ukuntu havuga. Aho ngaho bahagiriye ubwoba bwinshi, kuko Imana iri mu bwoko bw'abakiranutsi. Mukoze isoni inama z'umunyamubabaro, ariko Uwiteka mu buhungiro bwe. Dore ngahangaha aba bantu bose b'abapfapfa, abantu bose bari mu isi bahagiriye ubwoba, kubera yuko Imana ngo ishyigikiye indakemwa. Niko muri biri jambo ry'Imana bitubwiye. Imana ishyigikiye abakiranutsi. Mwumva ukuntu muri Zaburi ya 53 bahavuze umurongo wa 6. Aho ngaho bahagiriye ubwoba bwinshi ari nta mpamvu, kuko Imana yashandaje amagufwa y'uwagerageje ngo agutere. Wabakojeje isoni kuko Imana yabasuzuguye. Turebe muri biri jambo ry'Imana. Izagiraga ubwoba none zihiye ubwoba. Imana izatatanya amagufwa y'abahagurukiye ubwoko bwayo, buzabatsinda kuko Imana yabatanze. Ibi nta kindi bitwereka. Bitwereka urubanza aba bantu bafite ubwoba. Aba bantu nubwo barimo bakora ibintu byose, baratinya Imana. Baratinya Imana kubera iki? Kuko ariyo bacumuraho. Muri Zaburi ya 51 n'ubundi batubwira, Dawidi atwereka
ukuntu aba ari kwihana akavuga yuko uwo yacumuyeho ari Imana. Ntabwo ibi bintu yabikoze nko kubyikorera, kwa kundi twabonye yuko umupfapfa ajya yibwira yuko Imana atajya yibwira yuko Imana iriho. Uwo yacumuyeho ni Imana. Bityo rero niyo mpamvu abantu bafitiye ubwoba Imana, kuko Imana iri mu ruhande rw'abakiranutsi, abishyigikiye ibyo bakora ni abakiranutsi. Murabona yuko nubwo Imana ibona yuko abantu bose ari abanyabyaha, hariho abitwa abakiranutsi. Turaza kuza kubibona ku murongo wa 7 uburyo abantu bahinduka abakiranutsi nubwo abantu bose Imana ibona ko ari abanyabyaha. Ku murongo wa 6 twabibonye ni uko aba bantu bafite ubwoba kandi nyine barabizi uruhande Imana iriho ni uruhande rwo kubashinja, ni uruhande rwo kubashinja ibyaha byabo. Ntabwo bazakira Imana. Mu Baroma reka tuhajye igice cya 2 umurongo ngira ngo ni uwa 4. Duhere ku wa 3. Ese wowe wigira umucamanza w'abakora bene ibyo kandi ugakora nkabo, ukeka ko uzarokoka urubanza rw'Imana? Cyangwa wirengagiza ineza iyo isesuye n'ubugwaneza bwayo? Mbese ntuzi ko ikugirira neza ityo kugira ngo wihane? Umurongo nshaka ntawe ndi kubona, ariko uravuga ngo Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze, kuko ariyo mucamanza w'ukuri. Uku niko kuba ku ruhande rw'umukiranutsi, nuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Niyo mpamvu abo bantu nabo bafite ubwoba. Ni nayo mpamvu abenshi nyine iyo dutekereje ku munsi w'urubanza twumva tugize ubwoba bwinshi. Niyo kugira bidutere umunezero yuko umukiza wacu azagaruka, kumva ugize ubwoba bwinshi. Ariko nyine hano hari ikintu gikomeye tubonye. Ikintu gikomeye tubonye ni uko usibye kuba abantu bagomera Imana, hari n'urubanza rubategereje. Ngiki icyifuzo cy'umwanditsi wa Zaburi nubwo abantu bose bari ku isi bameze batyo. Ku murongo wa 7, icyampa agakiza k'Abisiraheli kakaba kavuye i Siyoni. Uwiteka nasubizayo ubwoko bwe bwajyanyweho iminyago, nibwo aba Yakobo bazishima, Abisiraheli bazanezerwa. Ngiki icyifuzo gikomeye, kandi ni nabwo aba bantu bazakira. Icyampa agakiza k'Abisiraheli. Agakiza ni iki? Ni uko Imana igukuye muri iyi denje urimo, ikujyana mu gukira nyako. Icyampa nyine ako gakiza ko gukira ubwo bupfapfa, ko gukira umutima utibwira iby'Imana mu buryo bwawuzaniye kononekara. Icyampa agakiza k'Abisiraheli kakaba kavuye i Siyoni. Bivuze iki kuba kavuye i Siyoni? Turabizi Siyoni icyo ivuze ku Bisiraheli ni umusozi wera, umusozi wavuyeho amategeko y'Imana, umusozi Imana yaganiririyeho na Mose. Rero ni nk'aho yakavuze muri iki gihe icyampa agakiza k'Imana kakaba kavuye mu byanditswe byera. Uwiteka nasubizayo ubwoko bwe bwajyanyweho iminyago, nibwo aba Yakobo bazishima banezerwe. Ubwo Uwiteka azasubiza i Siyoni kuri wa musozi wera, haleluya, kuri wa musozi wera, ubwo nasubizayo ubwoko bwe bwajyanyweho iminyago. Mu yandi magambo, ubwoko bwagombaga kuba buri i Siyoni ariko butari i Siyoni, nibwo aba Yakobo bazishima, Abisiraheli bakanezerwa. Haleluya. Atubwiye ikintu gikomeye cy'uko hariho umusozi witwa Siyoni abantu bazakiriraho. Yesu ashimwe cyane. Muri Zaburi ikurikira ya 15 avuga uzahagarara mu ihema ry'Imana. Ni umuntu utagendera mu bibi, ngo tuyisome nayo, uzaguma ku ihema ryawe, uzatura ku musozi wawe wera, nugendera mu bitunganye, agakora ibyo gukiranuka, akavuga iby'ukuri uko biri mu mutima we, utabeshyeresha abandi ururimi rwe, ntagire nabi mugenzi we, ntashyushye n'inkuru. Ibi bintu ntibishoboka bitewe na state twabonyemo aba bantu. Ntabwo bishoboka rwose. Icyo akoze turabizi neza mu butumwa bwiza, igisubizo twabonye
ni uko uburyo nakongera gusubira kuri uyu musozi wera nkajya nibwira iby'Imana, nkajya nibwira iby'amategeko y'Imana byabonekeye muri Kristo. Uyu murongo wa 7 w'igice cya 14 ushushanya Kristo. Iki cyifuzo cya Dawidi kiri ku murongo wa 7 gishushanya Kristo rwose. Gishushanya uburyo Kristo azaza agatanga agakiza kuri aba bantu abigirishije urupfu rwe, akabapfira mu cyimbo cyabo. Aba bantu bari bafite ubwoba bw'uko Imana izabarimbura, aba bantu b'abapfapfa bari bafite ubwoba bw'uko Imana izabarimbura. Kubw'urupfu rwa Kristo, Imana ikabasubiza ku musozi wayo wera, hanyuma ikanabagumishayo nk'uko twabibonye kuri uyu murongo wa 15. Muvandimwe rero waba uri aha, turi gusoza ndifuza kukubaza ibibazo. Ese wumvaga Imana ari gute ikubona? Ikintu kimwe dukuyemo aha ni uko twese turi abanyabyaha. Muri Abaroma igice cya 3 umurongo wa 23 aratubwira ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ari Abayuda, ari Abagiriki, aba bantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Iyo turebye mu Ngoma za kabiri, Ingoma za kabiri igice cya 6 umurongo wa 31 na 6, umurongo wa 36. Ingoma za kabiri igice cya 6 umurongo wa 36. Niba gucumuraho kuko nta muntu udacumura, ukabarakarira ukabahana mu mabisha babo, bakabajyana ari imbohe mu gihugu cyawe cya kure cyangwa icya hafi. Niba gucumuraho in bracket kuko ari nta muntu udacumura, uzi icyo bivuga? Ni uko bose ari abanyabyaha. Twese turi abanyabyaha pe. Nawe nyine tekereza bya bindi ujya ukora. Ese koko Imana niyo yimitswe mu mutima wawe? Wibwira ko Imana ari iriho? Nyine niba unayibwira, Imana uyubahiriza nk'Imana? Imana irahari? Kuko nyine kubitekereza ntabwo ari cyo Dawidi yavugaga hano gusa. Ukora ibijyanye n'uko wibwira ko Imana iriho, ko kuwakureba yabona ko wibwira ko Imana iriho, cyangwa ubifite mu makuru nk'uko wenda Joe Biden yari perezida wa Amerika. Ibyo bintu birabifite ariko ntacyo bikumariye. Ibyo bintu wibwira ko Imana iriho? Uri umunyabyaha rwose nta gushidikanya. Usibye Imana ikugiriye ubuntu, nta kindi cyagukiza. Ariko nyine ni inkuru nziza ni uko ubwo buntu Imana yabutugiriye. Ibi bintu byari icyifuzo cya Dawidi, Imana yarabisohoje rwose. Byuka abantu bakongera gusubira ku musozi wera w'Imana bagakora ibyo gukiranuka. Nyine abantu Imana iri kubona gutyo, hari uburyo yabagize abakiranutsi. Yabagize abakiranutsi gute? Kubwo kwizera ibijyanye n'urupfu rw'umwana wayo, kugira ngo ubwo tumwizera noneho idusubize ubuzima bushya bubasha kuyumvira no kugenda tuyikiranukira. Ese wowe wamenye aya makuru ajyanye n'iby'umusaraba? Ukora nyine nk'abibwira yuko Imana iriho, cyangwa nawe uri umupfapfa umeze gutya? Atari ibyo nyine nawe uzahora muri ubu bwoba bwabo Imana izaza ije guha igihano kibakwiriye. Mwakoze cyane. Imana ishimwe kubw'uyu mwanya mwiza twagiranye. Kadusenge. Mana, turagushimira cyane kubw'iri jambo ryawe umaze kuduha. Duhe gukomeza gukomerera muri ryo no gukomeza gukomerera muri wowe, kuko ari muri wowe byose bisohorera. Bana natwe, ugendane natwe muri byose. Tugusabye mu izina ryawe ryera. Amen.